Muraho neza, mumeze neza bashuti banjye, murakomeye. Ya bashuti banjye mutarakora subscribe, ndabasabye mukore subscribe, mukore share, like na comment. Ya uyu munsi mbazaniye ukuntu wakora isosi yawe mu bitunguru gusa. Burya ibitunguru ntabwo ari ibya salade cyangwa guteka gusa uri gukaranga ibintu, nabyo bikora isosi kandi nziza. Ya urabikata mu buryo gutyo ukabikata, warangiza biterwa n'ibitunguru ushaka. Njye nakoze ibitunguru 20 kubera ndashaka iyo boro yanjye yuzuye, kubera ni iy'abantu benshi. Yawe wakora ibitunguru ushaka, byaba 10, 20, 30, 50, 50 wenda ushaka kubikora kugira ngo unakonjere isosi yawe nyine uyikonjere n'ubutaha wongere kuyiryaho. Ya mbonye boro yanjye yuzuye rero, ugafata isafuriya ugashyiraho umuriro usanzwe, amavuta atari menshi kandi atari make, maze gushya ugahita ushyiramo ibitunguru byawe, nta kibazo. Ugomba gushyiramo umuriro muke kubera ko ushyizemo mwinshi byashirira. Ya nkahita nshyiramo black pepper, ngashyiramo poivre yanjye, ngashyiramo n'umunyu. Umunyu nshyiramo agahiko kamwe n'igice kubera ko ndaza gushyiramo magi, ntabwo nshaka ko biza kuba urusoryo. Ya umunyu uza kuba mwinshi. Ngeze amara gushyiramo black pepper n'umunyu, nkahindukiza kugira ngo ibitunguru biri hasi bijye hejuru n'ibiri hejuru bijye hasi. Narangiza nkafata itomati zanjye, ufata itomati nkeya kubera ko ntabwo ugomba gukora isosi ya yindi iremereye yo kurisha nk'umuceri cyangwa nk'iy'inyama. Oya, ufata itomati nkeya biterwa n'ibyo wafashe, biterwa n'ibitunguru wakase, nako biterwa na kantite y'ibitunguru kubera ko ntabwo itomati zigomba kuba nyinshi. Ya kubera ko uza gushyiramo na sauce tomate ariyo tomate paste. Ya noneho tomati zanjye namara kuzikata neza nkahita nzishyira mu bitunguru byanjye. Ya bitarashya neza nyine, ibitunguru bikiri kwa kundi wagaraguye nk'inshuro nk'ebyiri, ugahita ubishyiramo kugira ngo bize guhwanira rimwe n'itomati yawe. Nkabivanga nkapfundikira, buri nyuma y'iminota 5 uba ugomba kubireba kugira bidafata hasi. Ngize nkahita ntegura poivro zanjye ziri vert, nkahita ntegura magi zanjye, nafashe 2 bitewe n'ibitunguru byanjye na tungurusumu. Ya nkahita mbitegura, nkahita nshyiramo magi zanjye, nshyizemo magi 2, uwo ushaka gushyiramo izo ushaka bitewe n'ibitunguru wakase, bitewe n'isosi yawe uko ingana. Ya nshyiramo 2 kubera ko nashyizemo umunyu bitaza kuba urwunyu rwinshi. Ya narangiza nkashyiramo magi zanjye uko ari 2, narangiza nkashyiramo poivro zanjye ziri vert, narangiza nkashyiramo nkatangira nkakatiramo izo tungurusumu nyine nkazirapa. Ushobora no kugura tungurusumu deja zirapye ugashyiramo wenda nk'agahiko kamwe n'igice cyangwa 2, ya biterwa, ariko ntabwo uba ugomba gushyiramo ibintu byinshi nyine. Ya nkarapa tungurusumu zanjye nkazishyiramo, kubera tungurusumu ziryoshya ibiryo, ni byiza ko buri biryo ugomba gushyiramo tungurusumu. Ya narangiza nkavanga iminota mikeya, nkahita nongera nkapfundikira. Buri minota nk'itanu ukajya buri gihe usura ukabivanga kugira bidafata hasi bidashirira. Ya nkabipfundikira, noneho nkongera nkavanga, narangiza mbonye bimeze nk'ibyatangiye guhwana, ubona ko bitangiye kuba gushya. Ya bitangiye gushya, nkahita nshyiramo itomati zanjye. Tomate cyangwa hano babyita pâte tomate ya. Ugahita nshyiramo ikiyiko kimwe n'igice, kubera ko ntabwo mba nshaka, ni ukugira gusa bihindure nk'akarange, ntabwo ari ya sosi igomba kuba ari itomati nyinshi nyine, oya, ni iyo gushyiramo akagu ya. Nkavanga, narangiza nkapfundikira. Buri minota 5 nkajya mvanga kugira bidafatana hasi. Buri minota 5 nkavanga kugira bidafatana hasi. Ibyo ugomba kubimenya kubera ko byashirira. Noneho narangiza, hano urabona byahiye. Ntabwo nongeye kwerekana izindi étapes zaciyeho zo kugumya mvanga, mpfundikira, mvanga, mpfundikira. Noneho bigeze ukabona ko byahwanye n'agasosi kawe katangiye kuba umutuku, uhita ushyiramo céleri zawe wari washyize ku ruhande, ugashyiramo céleri. Warangiza gushyiramo céleri, ukavanga. Ni nkaho iba ihiye isosi yawe nyine, ushyiramo byahiye. Céleri ni iza nyuma ushyiramo kugira ngo ya agasosi kawe kaze gusa neza, kaze guhumura, kaze kuryoha nyine. Narangiza nkapfundikira nk'iminota nk'2, nkahita nkuraho. Ngiyi isosi yacu rero, isosi yacu yahiye, isosi turisha, ushaka urisha ibintu byo mu ifuru, watetse mu ifuru, nk'amafi, nk'inkoko, poulet, amacuisses de poulet, pilau, kumwe uteka ibintu mu ifuru. Iyi sosi rero irabiherekeza. Murakoze rero, mukore subscribe, share, like, comment. Bye.